Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka mbifurize indwi nziza y'umugisha. Iyi ndwi muzobone kugira neza kw'Imana mu buzima bwanyu. Reka mbifurize kumererwa neza muri byose. Iyi ndwi tuyitangiye, sinzi umwe umeze, ariko reka ndagutangarize ko ino ndwi izoba indwi nziza cyane ku buzima bwawe. Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo gutabarwa n'Imana habura gato, habura umwanya muto. Gutabarwa n'Imana habura gato, niryo jambo mfise uyu munsi. Reka ntangire gusoma muri Zaburi 121, umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo: "Ndunamurira amaso yanje ku misozi, ugutabarwa kwanje kuzova hehe? Ugutabarwa kwanje kuzova kuhoraho yaremye ijuru n'isi." Haleluya! Gutabarwa n'Umwami hasigaye akanya gato. Umva, ndababwira inkuru nziza: Umwami wacu Yesu Kirisito niwe mutabazi wacu, niwe azodutabara. Hari igihe duca mu bintu bitandukanye, mu ngorane zitandukanye, Umwami wacu iyo twamwunamuriye amaso akadutabara. Ngiye kubabwira abantu bunamuriye Kirisito amaso, Imana amaso, ubuzima bwabo burahinduka. Hari hacuzwe imigambi yo kubica, yo kubamaraho, yo gupfa, ariko Imana iyo bunamuriye amaso yabo ku Mana, gutabarwa kwabo kuraboneka. Haleluya! Reka maze ndakwifurize ngo nawe unamurire amaso yawe Imana, gutabarwa kwawe kuri hafi. Dusome mu gitabo cya Esiteri, igice cy'icenda, umurongo wa gatandatu. Ngiye kubabwira rino jambo rivuga ngo gutabarwa n'Umwami hasigaye akanya gato. Nuko mu kwezi kw'12 kwitwa Adari, ku munsi wako w'13, ariwo munsi nyine icagezwe c'umwami n'iteka ryiwe vyari bishyitse, umunsi n'iteka, itegeko ry'umwami byari bishyitse ku ntaho, niwo munsi abanzi b'Abayuda baziga kubahagarara ku gakanu. Abanzi b'Abayuda bari bafite itariki, bari bafite umunsi bazohagarara Abayuda ku gakanu, ariko birahinduka. Haleluya! Bavandimwe, reka ndagusengere ngo nawe biguhindukire. Imana ihindure, irabishoboye. Ariko birahinduka, Abayuda baba ari bo babahagarara ku gakanu abari babafitiye urwango. Amen. Dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Sinzi ibyo urimo, sinzi aho ugejeje kwihangana, sinzi, ariko ndakubwira inkuru nziza ivuga ngo dufite Imana izitabara hasigaye n'akanya gato. Aha hari hashinzwe itariki, umunsi n'amasaha baza guhagarara ku gakanu ku Bayuda, amaze birahinduka. Haleluya! Ariko birahinduka, Abayuda baba aribo bahagarara ku gakanu abari babafitiye urwango. Amen. Hari igihe abantu bakugirira urwango, dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Wowe unamurira amaso yawe kuri Kirisito Yesu, gutabarwa kwawe kuri hafi. Reka mbasomere umurongo ukurikira, ukavuga ngo: "Nuko Abayuda bakoranira mu bisagara vyabo mu bihugu vyose umwami wa Biserusi aganza, ngo basomboroze abarondera kubayigiza, kandi nta muntu yashobora kubahagarara imbere, kuko abari babaciye ivutu amahanga yose. Nuko abaganwa bose mu bihugu n'ivyegera vy'umwami n'abaganza ibihugu n'abatwarira umwami batabara Abayuda, kuko Morodekayi yarabaciriye ivutu, yarabaciye ivutu." Amen. N'abaganza ibihugu n'abatwarira umwami batabara Abayuda. Bene barabatabara, ariko mwibuke ko twasomye ko hariho itegeko n'umunsi bazobamara. Umwami Yesu arabatabara. Reka ndagusengere, mukundwa uri kurankurikirana, hari dufite Imana zitabara hasigaye akanya gato. Haleluya! Reka dusome mu gitabo cyo Kuvayo, igice cya 14, umurongo wa 24. "Nuko mu gicuku cya nyuma Uhoraho akishiriza ari mu nkingi y'umuriro igicu, arunguruka ingabo z'Abanyegiputa, azica ivutu. Atuma amagurudumu n'imikogote yabo afata, ntiyaba agikwegeka neza. Maze Abanyegiputa baravugana bati: 'Enda duhunge tureke Abisiraheli, kuko Uhoraho abatabara ari we aturwanya.'" Bari binjiye mu kiyaga gitukura, babakurikiye bagira bahuruke, Imana irabatabara. Dufite Imana izitabara abayo. Abanyegiputa barasubiranamwo, baravuga ngo Imana iturwanya niba tabara. Dufite Imana izitabara abayo, izidutabara. Hariho igihe dugutabara hasigaye akanya gato, Umwami Yesu akagutabara. Reka mbabwire abantu babiri Imana yatabaye hasigaye akanya gato ngo bacikane, bapfe, baveho. Amaze Imana irugika ubutabazi bwayo. Tiwihebure, tucike intege, dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Haleluya! Mu gitabo cy'Abacamanza, igice cya 15, umurongo wa 18, agumwuma atakambira Imana. Uwo ni Samusoni. Ati: "Jewe umusabyi wawe, ko wampaye kugunesha gukomeye, none nicwe n'inyota, ngwe mu maboko y'abatakebwe?" Yari yishwe n'inyota Samusoni, ariko dufite Imana izitabara. Arasenga, amaso yiwe yunamurira ku Mana. Hariho umurongo twasomye ngo ugutabarwa kwanje kuzova kuraho yari ijuru n'isi. Haleluya! Samusoni amenya ibanga, atakambira Imana, abwira Imana ngo: "Mana, nicwe n'inyota, ntarishwe n'Abafilisitiya, ntarishwe, nicwe n'inyota." Haleluya! Maze ikinogo cyari Reki, Imana iragisatura, amazi aradudubiza. Nuko amazi amaze kunywa, udutege turagaruka, arahembuka. Nicyo cyatumye bacyita Eni Yakori, kiracyari Rehi na bugingo n'ubu. Haleluya! Imana iramubwira ngo ntupfuye. Ikinogo cyari Rehi, Imana igitoboramwo iriba, amazi aradudubiza, aranywa, akita Eni Yakori. Eni Yakori risobanurwa ngo n'iriba ryutakambye. Dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Yari agiye kwicwa n'inyota, Imana iramutabara. Sinzi, haleluya, urashobora kubona amariba yawe yarazibye, utabona imbere n'inyuma, ariko dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Basomera ubundi muntu mu gitabo cy'Itangiriro 21, umurongo wa 17. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu, maze umumarayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubaza ati: "Ubaye iki, Hagari? Ntacyo utinya, kuko Imana yumvise ijwi ry'uwo muhungu aharyamye." Ntacyo utinya. Ishimayeli yarapfuye, bavandimwe. Bari babirukanye, bageze mu bugaragwa, bageze mu butayu, nta mazi, banyotewe, bamerewe nabi. Hagari arinyegeza kubona umwana we yapfuye. Imana izitabara abayo. Haleluya! Irabwira Hagari ngo: "Haguruka, numvise ijwi ry'uwo muhungu." Oh, haleluya! "Numvise ijwi ry'uwo muhungu, va hasi, ubyura uwo muhungu, umuramire mu maboko, kuko nzomuhindura ihanga rikomeye." Imana ihumura amaso yiwe, abona iriba ry'amazi, aragenda yuzuza wa mukuza amazi, aramiza uwo muhungu. Amen! Uyu muhungu hari hasigaye akanya gato ngo acikane. Haleluya! Imana ikora igitangaza. Dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Barashobora kuba barakubwiye kwa muganga, bakakubwira wowe tuzobyara. Dufite Imana izitabara. Haleluya! Barashobora kukubwira ngo ntuzokira, iyo ndwara ntikira. Umva, dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Barashobora kukwandikira ibyo bakubwira, barashobora kukubwira mu by'ukuri, kandi ibyo bizi, ibyo babona, ariko dufite Imana izikuranye imyanya n'ibihe. Haleluya! Daniyeli yaravuze ngo niyo iza yimura imyanya n'ibihe. Ndagusengeye ngo Yesu akugirire ubuntu. Abayuda nabo baratabarwa, baratabarwa. Abari bazi ko bahagarara ku gakanu, birahinduka. Dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Dawudi yavuze ngo: "Ndunamure amaso yaje ku misozi, ugutabarwa kwanje kuzova kuhoraho yaremye ijuru n'isi." Umva, ntucike intege turi tuvuye ngo se bizogenda gute? Dufite Imana izitabara hasigaye akanya gato. Turagukunda Yesu. Ndasengeye uyu muntu uri kurankurikirana ngo umutabare. Gutabarwa kwacu kuva kuri wowe, gutabarwa kwacu kuva kuri wowe. Ndasengeye uyu muntu uri kurankurikirana arwaye, hari ibyo abaganga bavuze, ariko dufite Imana izikiza. Haleluya! Turakwizeye. Dufite abaremereye, Mwami, abamaze igihe badafise abana, turasenze ngo bakore igitangaza. Twarabyumvishe, warabikoze. Haleluya! Hari abafise amadosiye yabo ari ahantu bibagiwe, ndasenze ngo bakorere igitangaza, Mwami. Oh, haleluya! Uri Imana izikuranya imyanya n'ibihe. Urakoze Mwami. Icubahiro n'amashimwe kugarukire mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe, ubuntu bw'Umwami wacu Yesu bubakorere igitangaza. Mana, mana.